San Francisco, California. Tumara kumva iyo speech turaya tuganira kuri LGBTQ Rwanda, then tuyivaho tujye kuri Munyakazi Sadate. Murakoze, mbahaye ikaze abantu 170 mwese muri bahano. Mbabwira ngo nagutukana, abantu muraza gutukana hano ni bloke na blocation na boro. So impamvu Sadate cyara kuza kumusubiza hano ku Karubanda ni nkuko nawe bivugiye ku Karubanda. So since yabivugiye ku Karubanda turaza kumusubiza natwe ku Karubanda. Oui, okay? So mu mwanya rero tubanze twumve ino speech ya His Excellence, then ni minota 3, ubundi nyuma y'iminota 3 turaya tuganira kuri LGBT. Murabanza mwumve, abantu batumva icyongereza bagenzi banyu musemurirane muri comment. Simwaje hano kurya show, ndabizagiye mwamwe cyangaha turi kuganira ikiganiro kimwe nawe mufite indi conversation yanyu. Oh my god, you know how you guys you can be. So rero ndabakiye mwese mugubwe neza. Ari kugenda nigutisha amasaha, ndigutiza amasaha kugira saa 6 z'ijoro zigere abantu bo mu Rwanda baza guprofita free network baze gushobora kuba bari hano. Okay Google, what time is it in Kigali? Siranyumva kiri kurira. Okay Google. Manze nyibaze iri kuri. Okay Google. Isi iratubanze. Oh naichomoye. So kabanze ndebe isaha mu Rwanda kugira ngo ndebe. Oh irachomoye. Here, what can I do for you? What time is it in Kigali? The time in Kigali, Rwanda is 11:43 p.m. 11:43 p.m. So harabura iminota mike kanshomeke nawe ke Google yo muri salo kugira ngo menye amasaha yo mu cyumba iriho ariko kankiro niyo muri salo kugira ngo menye amasaha. Ni bloquer na blocation na boro ku bantu baza gutukana. Oui 11:43 p.m. harabura iminota 17. Okay, so ubwo rero twagiye mbere na mbere abantu 200 muri hano, reka tubanze twumve speech ya His Excellence then dukomeze. Ibi singe babyandikiye ni speech mwaza kuyumva. Okay, kuko igiye so kamanze mbereke abantu 200 muri hano. Ino speech iriho hano ni ya His Excellence hashize 4 years ago. So sometimes abantu bajajinga abagenzi babo bagashaka kubangamira abagenzi babo n'umukuru w'igihugu atarageze agira icyo abatwara. So mureke tubane mu mahoro guys, tureke kubangamirana. So ibi biri hano na Rwanda 2020 bana ko biriho yarebwe na 274. President answered the question on gay and lesbian rights or homosexuality is not our problem, says President. So tugiye kwanza twumva ino speech, nyuma y'i speech ubundi nyuma y'i speech ubundi tugirute nyuma y'i speech Okay Google, what time is it in Kigali? Noneho yagiyewe muri salo. The time in Kigali, Rwanda is 11:45 p.m. 11:45. Okay. Hashize 4 years ago last. Okay, twagiye. Banze mwumva ino speech ubundi dukomeze. Iri kuri Kigali Today. Nyuma yaho ubundi turaganira. Okay. Muri kunyumva? Okay. It was Rwanda Culture Day, September 2016. Mr. President, you were speaking about modern Africa, and I'm here with the Bay Area Reporter, which is the LGBT newspaper. And for people who don't know what LGBT is, that's the gay and lesbian community. So I'm wondering, you've done so much for women in Rwanda, and they have so much power. I'm wondering, is the LGBT community a part of the future of Rwanda? Okay, mukurikire mwumve. I don't know if I understood what you just asked, but I guess I understand. I understood that. LGBT. Homosexuality. Yes. It hasn't been our problem.
And we don't intend to make it a problem. So we are struggling with all kinds of problems we have, and as I said earlier, we want to have everybody involved, participating. That means, as I said, being there for each other again is because we mind being supportive of each other, we mind the stability that comes with allowing people to live in harmony. And I think we've made good progress on that. So this far, since, as I said, that is not a big problem for us, I don't want to make it a problem. Okay, so murakoze kuba mubyumvishe. His Excellency President w'u Rwanda, ngira ngo ku bantu muri hano mumaze kubyumva, mwakongera mukadukomera amashyi. Ngewe amashyi yanjye ndayakomeye kabisa. Uburenganzira kuri bose. Urakoze cyane. So nkuko rero mubyumvishe, ni umunyamakuru wa Bay Area yabajije His Excellency ku kibazo cya LGBT. President yavuze ko kitari ikibazo cyazigirana kiba n'ikibazo. So ngira mwese murabyumvisha. So ariko hari abantu coming out bari bafite akazi mu kazi mbere bari bashoboye, abantu bose babonaga ko bashoboye bakora neza akazi. Ako gihe umuntu coming out cyangwa avuye mu kabati cyangwa muri closet, boss wiwe akamwirukana ku kazi kubera iki amaze kuba ko ari homosexuel, either way ari lesbian cyangwa se ari gay, whatever. So ibyo bintu rero bikaba bikiri mu bantu, nta muyobozi numva ngiye yabangamiye undi muntu amuhora uko biba mu tuzi, mu bantu muhorana mu buzima bwa buri munsi. Abantu nyine bo muhorana mu buzima bwa buri munsi, abanyeshuri abaki, so nibo bakushaka kubangamira, bashaka gutwara, bashaka kugira ute. Ariko ngira ngo ngiye mu Rwanda inshuro nyinshi nta nzego z'umutekano ziza mbangamira kubera uwo ndi. Yes, nabambeshye pe. Airways mbona excellent services, which is good. Ndanashimira leta yacu. So LGBTQ Rwandan community ni umuryango w'abana bahuje igitsina mu Rwanda, kandi suba mu Rwanda gusa, uri kwisi hose, yaba mu Bayisilamu, yaba mu Katolika, yaba mu Badive, yaba mu batemera Imana, yaba basenga Imana, yaba batayisenga, hose abo bantu barimo. So ubwo rero mu Rwanda community ngiye nagiye na nyikiba mu Rwanda 2010 nibwo ninjiye mu ma association ya LGBT mu Rwanda. Ntabwo ngiye nari ko zihari, gusa nkuko nababwiye born as gay, kandi kuvuka uryama n'uwo muje igitsina nanga ari by'umuntu ngo yigira. Yes, bashobora kuba bahari nkuko natabihakana ko badahari, barahari, baba bashaka amafaranga kugira bakore izo sex, kumva ko aba gay cyangwa se aba homosexuel bakize kuri iyi si, bafite amafaranga. Ariko bacumugana mu Kinyarwanda ngo ishimye yundi yawe ikarangara. Hari igihe mugenda muri ibyo ngibyo mujye gukurikirana by'amafaranga n'ibiki, ugashiduka baguteye irwara bidakira, usanga barwaye imitezi, barwaye sida, barwaye ibiki, nuko ibyo birwara byose byatewe naho ndababwiza ukuri ko ahantu hose wakorera sex ushobora kurwara sida. Wayikorera mu kanwa, wayikorera inyuma, wayikorera imbere, aho wayikorera hose ushobora kurwara ibirwara bidakira.
So rero LGBT Rwanda community bakunda abantu bitewe na bamwe, hari abantu bicisha amazi bitewe n'ukuntu baba bameze, cyane cyane atangaho urugero nk'abari abana b'inyamirambo, hari ukuntu babacisha mu ijisho bakumva ntibashoboye nabo ni ibivumwe bimeze gute, kubera iki bamwe umurimo wabo ni aba sex workers, kandi aba sex workers ntango wabaca kuko igihe cyose bariho bahoze na gihugu kitagira aba sex workers, you know. So rero abantu babona nk'abo ngabo bari sempre individu cyangwa bakiriritse, noneho hayi inkumburwa Samson ugasanga babavuze nabi cyangwa se kubera ko aribo babonye, kuko abantu benshi muri mwese ko muri aha bamwe muri mwe kiriko bagize amahanga nibo batashobora kubeshwa nk'ibyo. Muzi ngo umugeyi ni umuntu ngo usa nk'abakobwa cyangwa wambara nk'abakobwa cyangwa wisiga nk'abakobwa cyangwa umeze nk'abakobwa. Nyamara iyo ugeze hano mu bihugu by'amahanga, umugeyi ni ba bantu utanakeka, ni ba bantu usanga ari abantu bakomeye, ni ba bantu usanga bafite big muscles, ugasanga ni ba bantu utakekeraho. Bamwe abakobwa murebuka bati mbega umusore mwiza, wa undi wifuza, wakoze icyuma, ufite akanyama kabisa, uri fit, ni usanga ahubwo ari ubikora. Mu gihe mwebwe muba mureba in wrong way, mwe muteka ko ari babantu bananutse, bameze nk'abakobwa bambaye inkweto za taro, bambaye amakanzu, nkajya njya nkora rimwe na rimwe hano ndi ku stylinga niyambariye nk'imyenda y'abakobwa, ngo tabatura Eric none umugore urabaramurongora, Eric yambara pampex. Nyamara nta numwe turaryamana muri mwe buri kuvuga gutyo ngo nshinje gutyo. Bamwe mukavuga ngo ibyo bintu ntabwo mu muco wacu nyarwanda. Umuco wa nyarwanda muba muvuga ni ubuye? Ni byashya ari mugira mukagira abagenzi banyu nabi mukabica, ni ryashya ari mu rogana, ni ryashya ari wiba mugenzi wawe, ni iwo ni wo muco twakuze twese mu gitabo twiga ko kera abantu batambaraga imyenda, abana batambaraga, abakuru bo bambaraga amakoma n'utuntu udusharaha. So abahungu n'abaki babaga bateze urugoye cyangwa barogoshe n'amasunzu I think. Sindaza kwinjira muri culture cyane kuko nango na muntu mfite hano unza kunyunganira ikinyarwanda cyane, kuko nshobora kuza kuvuga ikinyarwanda kitari cyo nyobeje ugasanga muri kubivuga uko ni Eric nango azi yavuze ibintu atazi. Anyway, so niba iyo ngiyo culture muvuga, twakwiye kuba twaragumye kwiyo culture, tukajya twambara ayo makoma, ayo mashara, abakobwa bagenda amabere ariko gasi ahagaze gutyo, tukakomeza twese tukogosha inoza, you know, sibyo? So ibintu byose rero umuntu akora akantu gato yisha umuco, arakora akantu gato ni bamwe bakubwira igihugu, arakora akantu gato bigakomera. So niyo hantu usanga baba LGBT community bari hasi badafite amikoro, usanga bamwe babacisha mu ijisho, hari aho bace bakabatera amabuye, bakabavugiriza induru. Singize ngo ko ari inzego z'umutekano nimwe zabangamira mu LGBT. Nge nawe ndabona habangamirwa, ukora amakosa ajye abihanirwa. Yes, sibyo? Ajye abihanirwa kabisa. Ariko ugasanga wa undi wo hasi utifashije cyangwa se umuseksual wakazi udafite kandi kazakora, niwe batangiyeho urugero. Kuki mutatanga urugero kuri ba bandi bafite amikoro, bashoboye, bafite company za fashion model, bafite b'imideli, abakinnyi, abahanzi, barahari benshi mu Rwanda, sino mu Rwanda gusa n'ahantu hose, mu nzego zose nanzwe utasangamo umu LGBT members, na hantu na hamwe utasanga. Ikibazo mwebwe nuko mureba in wrong way, muzi ngo ni wa muntu meze nk'abakobwa, wa muntu wisiga. Ndakubwiza ukuri ko wowe utekereza gutyo ureba nabi, suko bimeze. Twagenda tubaye ingero nyinshi, nuko haba hatari abagay benshi bari open bashobora kuza ngo bagire icyo babivugaho. Nahaye ingero nyinshi, twebwe pe nanjye nakwitanga urugero, sindaza kubabeshya. Ngiye nagiye nkorana n'abantu bafite abagore n'abagabo bafite abagore bubatse, bafite n'abana mu Rwanda.
uyu munsi gari akazi tugakorana kubera ko mfite ka crash kera nyaho mu Rwanda. Ubu byarabaye rwose, sindaza ngo mbibabeshye, byarabaye. Hari abashuti banjye bajyaga bakorana n'abayobozi. So nuvuga ngo ibi bintu biriho, twabisanzeho, tuzabisigaho. Njye rero mu gihe nyiriho ntikiri guhumeka umwuka w'abazima, nzavugira ikiremwa muntu icyo ari cyo cyose aho kiva kikagera. So ngomba kuvugira LGBTQ nk'umunyarwanda wakoze ubukwe 2017, actually 2016 mu kwa gatanu nibwo nabanje gusezerana imbere y'amategeko yari 27 z'ukwa gatanu. Yes, niba hari abandi b'abanyarwanda bakoze mariage nango bigeze bijya hanze cyangwa ngo be open, ako nyine nakoze ubukwe imbere y'amategeko, nyuma ku itariki 25 z'ukwa gatandatu turatumira haba mariage bibibi n'amafoto arahari, tuvuga ibintu dutanga gihamya, nazara nkabereka album, nubwo Imana yageza kamwe isubizo twashakanye, ariko mariage yarabaye. So ubwo rero ndagira mbabwire, okay Google, what time is it in Kigali? The time in Kigali, Rwanda is 11:58 p.m. 11:58. So no kuvuga ngo hasigaye iminota 2 kugira ngo aba twari dutegereje bo mu Rwanda baraza kubona internet ya saa 6 z'ijoro zigere. So hasigaye iminota 2. So turashimira abantu 310 bamaze kugera hano. Yes. So biriya rero muvuga ngo hari wanditse ngo Kirasindi ngo ese ngo do you believe in the Bible? Yes, I believe in the Bible, ndemera Bible pe. Ariko hari harano ibintu mujya muvuga mwese mukatangira ngo Imana ijya kurimbura Sodoma na Gomora, ngo nivyo ngo byabaye ngo byagenze gutyo ngo bajya kurimbura ngo Sodoma na Gomora. Nkongera nkabaza, ese Sodoma ni Gomora mwari muri yo? Ibyo byabayeyo mwari muri yo? Hari igisekuruzo cyane cyabye twebwe ibyo bintu ndabyibuka byari bimeze gutya, twe twararokotse, twe twari turi. Hari numwe muri mwe wari uri yo Sodoma ni Gomora? You know? So rero nimugafata ibintu byose mubivangavange, ubangamire mugenzi wawe, nani kintu mupfa mukarushwa n'imitwaro utikoreye, ugatangira ugacira mugenzi wawe urubanza, nyamara napfa azagenda mu isanduku wenyine, kireke wenda uwo muntu wamuberaga umutwaro muzapfa mukagenda mu isanduku imwe muri babiri. Aho ngaho twajya tubyumva, cyangwa rero umuntu uzagusabira imbabazi mu ijuru. So mu gihe umuntu nanga kubangamiye, niba uri straight ukunda abakobwa, shaka uwo mukobwa mushaka n'ibyo n'amategeko, mubane mu nzu. Umuntu aza kubangamira cyangwa aza gufata umwana wawe ku ngufu watuje imyaka 18, icyo gihe uzamurega, icyo gihe bamufunge, niba ari Burundi ni Burundi, niba ari 2020. Ariko mu gihe umuntu atakubangamiye, please reka gusebya bagenzi bawe witwaje ngo culture, witwaje ngo idini, ngo religion, mbese ukashaka kwigira umwere, ukashaka kwigira Rwanda nziza. Urumva hari abantu nyine usanga n'ubundi bameze gutyo, n'ubundi ibintu byabo utabahindura, ariko kandi bameze nyine, hari abantu nyine ibintu byose bihiye babihiramo, ibintu byose bigira ute. So buri muntu wese azabazwa ibye mu ijuru, period. Aho ngaho tugomba kubyumvikanaho, you know. So rero reka mbabwire, niba umugeyi cyangwa umulesbienne nta kintu agutwaye, kuki wamubangamira? Kuki wamubuza amahoro? Kuki yakubera umutwaro? Kuki wamwikorera? Kuki wakumva ko ibintu byacitse ngo kubera ko ngo uyu muntu ameze gutya na gutya? You know? So LGBTQ Rwanda community barahari, kandi nahantu bazajya barahari cyane. Edayiri no kwenda turi muri guma mu rugo, hari hagiye kuba umunsi wa Gay Pride mu Rwanda muri mweje wundi kwa kane kuri kurangira, ariko wenda kubera ko Covid yaje cyangwa guma mu rugo yaje, wenda ntango bizaba, ariko byari biteganyijwe kuba. So rero mu mwanya ino topic ya LGBTQ murabanze niba rufite ikibazo agira icyo abazaho, then tuyiveho tujye kuri Munyakazi Sadat. Munyakazi Sadat mfite ibibazo byinshi ngomba kwibariza, mbanje gusoma ama article y'ibintu yagiye yandika byose ndabifite hano, nabiri printed ndabifite hano. So turaza kuganira inkuru turi kuzisoma. Okay Google, what time is it in Kigali? The time in Kigali, Rwanda is 12:01 a.m. on Saturday. Okay, saa sita z'ijoro zirageze. Yeah, so Google can improve. Let me make sure I heard you correctly.
I think you said, what time is it in Kigali? Was that right? Yes. Thanks. Okay. So ngira ngo mu Rwanda rero saa sita zirageze, ubu ngubu abantu baraje bo mu Rwanda, ninakomeje ngenda tuganira ku LGBT, ngira ngo tugiye kwirangiza, ariko kuva saa sita zigeze zo mu Rwanda turongera twumve ya speech ya His Excellency President w'u Rwanda Paul Kagame, then ubundi dukomeze no kuri Munyakazi Sadat, kuko LGBTQ Rwanda community nani maze kuyisobanura, uko abantu batabonetse batari bahari ngo nyine bagenzi banyu baraza kubabwira kugira tutaza gutinda mu magambo. Tumaze kwakira abantu 330 bamaze kugera hano, mwese turabahaye ikaze. So 330. Okay, so since abantu bamaze kugera hano bose, saa sita zimaze kugera zo mu Rwanda, mu Rwanda saa sita zamaze kugera, tugiye kongera kumva iriya speech rimwe, ubundi dusobanura gato kuri LGBTQ Rwanda, ubundi tujya kuri Munyakazi Sadat. Okay, so nkuko twabiganira rero kuri LGBTQ Rwanda na community, niba ari ufite ikibazo ashobora kubaza mbere yuko tongera kumvira speech ya His Excellency, then tujya kuri Munyakazi Sadat, tukavuga kuri Munyakazi Sadat ino discrimination afite iziza abantu ko bavutse, no gusebanya n'ivangura afite, no gushishikariza abanyarwanda kwanga abandi bantu. Ibyo bintu ni ibyo bintu dushaka kuganira kuri Munyakazi Sadat. Turabanza tumenye se Munyakazi Sadat ni muntu ki, ese ko yari umuyobozi wa Sport, itsinze yagijeho ni iyihe, igikombe yayifatiye, ibyo yabashizeranyije akazubakira stade Ideo Sport yarabikoze, ese ni muntu ki? Ndabizi ko nawe yicaye hano ariko twumva, ariko yicara ashingirize nkuko yabivugiye ku Karubanda, twaje tumusubize ku Karubanda. So tuze tumusubize nkuko yabivugiye ku Karubanda, twaje tumusubize ku Karubanda, ubundi bavuga ngo ukamanika hagati wicaye wajya ukamanura ugahagarara, sura turaje tumusubirize ku Karubanda nkuko nawe yabivugiye ku Karubanda. Okay? So association za LGBT zo mu Rwanda zikorera he? Association zirahari, Nyamirambo irahari, Gikondo irahari, Kwatabara irahari, Kacyiru zirahari cyane, nubishaka uzagogoringa muri Google uzazibona. So ubwo rero reka twongere twumve, nabaganije kuri LGBTQ Rwanda na community. Niba ufite ikibazo ushobora kubaza, kandi niba ushaka kumuza no kubaza nyuma, nabwo dushobora kuza kubaza nyuma. Okay, turasuhuza abantu bose bamaze kutwiyungaho hano rero. Reka twongere tumvishe kuko iriya speech twayikizeho ya His Excellency, bamwe mutahari njya twatujana 180 imbere, ako turi 308. Reka nongere nyibumvishe iriya LGBT mu Rwanda ikorera zifite amashami atandukanye mu Rwanda, zirahari cyane. Hari ama organisation ay'abakobwa, ay'abahungu, zirahari ya. So reka tubanze twongeye twumvira speech, then nyuma ya speech twongeye tuvuye kuri LGBT gatoya, undi tujya kujya kuri Munyakazi Sadat. Okay, munyemerere twongeye twumvira speech gatoya ya His Excellency, then nimuze kurangara buri muntu agira icyo yumvamo, ajya ashobora kubwira n'abandi badukurikiye cyangwa baje nyuma kugira tutaza kongera gusubira inyuma. So in a speech ni ya His Excellency President w'u Rwanda Paul Kagame, bamubajije igihe yari muri San Francisco, ni ikinyamakuru cya Bay Area California, muribona kimaze imyaka 4 kuri Kigali Today, kino kuri Rwanda 2020, kiba gifiteho 174 almost 4 years ago, 994. So hano reka tubanze twumve kuri Kigali Today, mwumve ikibazo kuntu bakibajije n'ukuntu President w'u Rwanda yasubije, then nyuma yaho ngaho tujye tuganira kuri LGBT gatoya, twongere dusubire none tujya kuri Munyakazi. Ubwo nimuze kunsubiza inyuma LGBT turatwivuye, tugiye kuri Munyakazi noneho tuganire ibintu arimo ni ibiki byo kwangisha abandi abantu yitwaje gushaka kumenyekana, dore ko yaranazimye amaze kwibagiranwa. Abonye hari abantu bakeneye attention, bamaze kubona ko bazimye bagashaka kurira ku bindi bintu. Okay, munyemerere rero twumve iyi ngiyi. Hano handitse homosexuality is not our problem, says His Excellency President Paul Kagame. Twagiye nango dusubira inyuma guys, ubu n'ubwa mbere n'ubwa nyuma ngiye gushyiramo ino video.
ya muri Rwanda Day California. Thank you. Mr. President, you were speaking about a modern Africa, and I'm here with the Bay Area Reporter, which is the LGBT newspaper. And for people who don't know what LGBT is, that's the gay and lesbian community. So I'm wondering, you've done so much for women in Rwanda, and they have so much power. I'm wondering, is the LGBT community a part of the future of Rwanda? I don't know if I understood what you just asked, but I guess I understood that. LGBT, Homosexuality. yes. It hasn't been our problem. And we don't intend to make it a problem. So we are struggling with all kinds of problems we have, and as I said earlier, we want to have everybody involved, participating. That means, as I said, being there for each other again, is because we mind being supportive of each other, we mind the stability that comes with allowing people to live in harmony. And I think we've made good progress on that. So this far, since, as I said, that is not a big problem for us, I don't want to make it a problem. Okay, so murabyumvishe rero uko His Excellency yasubije ko atari ikibazo mu Rwanda kandi tazigira kibi kibazo kandi we are not even intending to make it a problem. Okay, so ubwo rero aho twabivuzeho aba LGBT mu Rwanda barahari kandi His Excellency abisobanuye neza uriya munyamakuru wamubajije icyo kibazo. Ntikize kiba ikibazo, ntikiteze no kuzaba ikibazo. Ubwo rero ndicara nkareba nka Munyakazi, nka simple individu nka Munyakazi wo kuyobora Rayon Sports byananiye igihe yayimaranye, ahubwo akagira aho yicamo ibice bagatangira bakoresha amarozi ngo barebe ko batsinda. Abanze kubona ko amaze kuzima, ashaka kuzamukira kuri LGBT kuko yaje kureba abona ko ari wo muvuno aza gukoresha nkuko Shangazi Jenny ari wo muvuno yaratangiye gukoresha agatangira agapopinga. None se yaramaze kuzima umuntu wari kiri kumuvuga. Munyakazi Sadate nta muntu wari kiri kumuvuga, ariko yaramaze kuzima, amaze kuzima. So yaramaze kuzima, amaze kubona ko amaze kuzima, amaze guca muri Rayon Sports ibice, ayishyiramo bande bose, nta kintu byatanze. So amaze kubona ko rero amaze kuzima n'ibiki, ati reka inze nishungereze kuri LGBT Rwanda community. Ababonye bari abakobwa babiri bakoze ejo bundi, umwe ya propose ndamwambika impeta bo muri basketball, ati abangabo nibo ngiye gukoreraho muvuno, none haribo nzamukiraho ndebe ko nakongera kuvuga cy'abantu bakongera ku attention. Yes, none turi kumuvuga kuko iyo utondagiye LGBT cyangwa ushaka kudusebya turaza tukagusubiza nkuko yavugiye ku Karubanda, no turaje tumusubize ku Karubanda. Niko bigiye kugenda. Ariko ushaka kwibaza Munyakazi ninde? Munyakazi ni umuyobozi wari umuyobozi wa Rayon Sports, ariko kwibaza ngo yegeje kuki hari igikombe se yabayegejejeho nacyo.
imodoka zagiye za Rayon Sports zikajya ziburira hariya mu magaraje. Mwayibonye abakinnyi ba Rayon Sports icyo yarabagejejeho se cyari kihe, aricara akavuga ngo ni ubwa mbere ngo yumvishe ngo abatinganyi, ngo ni ubwa mbere ngo abanyenga abakobwa batinganyi, ngo ni ubwa mbere gagize gutya. Muri Rayon Sports harimo aba homosexuel barimo, kiretse ko nataza kubavuga amazina ko impamvu z'umutekano wabo, ko nta kibazo bifitanye n'umukinnyi wo muri Rayon Sports n'umwe, nta n'umwe bifitanye ikibazo nawe, ariko barahari. Nkatwiga baba LGBT tuba tuziranye, turaziranye. Niba tutarakoranye bakoranye na mugenzi wanjye, niba ari inshuti yanjye tutarakoranye turi inshuti, hari uwo bakoranye, so tuba tuzanye, turi connection, tuziranye. Nkuko nshaka kureba cyangwa kureba umuntu ari muri no LGBT cyangwa ntayirimo, ariko nyanga ibyo twajemo gusebya abakinnyi ba Rayon Sports cyangwa kubavugaho bino na biriya, nkuko no muri apira ashobora kuba arimo nayo hose, abakipe yose ahantu hose barimo. None se ejo bundi nabona bahaye urugero rwo muri National Federation League hari NFL ibyamamare by'abakinnyi barakaminga out every day muri NFL, muri National Federation League, niba mbisobanuye neza mu mbabari, barakaminga out every day. Yes, mushaka ngo barangunuka ngo ari abazungu ari ibyamamare ngo byo hanze. So ariko rero reka tubabwire ko reka mbanze mu Nyakazi, ndabizi ari hano nanashaka kuza kuri live aze tumutumire tuganire, ndabizi arahari, waza muri fake account nzari ko kunkuriki, ndabizi kankuriki. So hano hari abanyamakuru batandukanye, mwese mwemerewe gufata inkuru rwose, nta muntu hejwe hano, muze gufata inkuru rwose. Muze gufata inkuru, gufata inkuru biremewe. Yaya nyuma twakoze open conference hano ko gufata inkuru biremewe, abantu 400 mugeze hano mwese turabakiri. Okay, so Munyakazi ndaza kuza gusharinga amafoto yiwe yatumiye muri kiganiro cyitwa The Choice. Hari ukuntu rero sometime abantu bicara bagasebya bagenzi babo bo kubera ko mwebwe mwumva ko nguko umuntu ufite umugore n'abana ngari straight. Ushobora kuba ufite umugore n'abana bakuze bananduta, noneho ugasanga wa mugabo arakora n'umugore we, yarangiza akagenda n'abagabo bakamukora. Yaya nuko mwembe mwenshi benshi mwicara aho ngaho mukajya mwicara mukagira ngo abantu aba homosexual ni abantu basa nk'abakobwa, abantu meze gutya, utazi ko papa wanyu sometime hari abo bakorana nabo kandi no uri bino bintu birimo ibanga, ukabuza ugenda ukakora umugore wawe nawe wagira hanze bakagukora. Ni izina ry'Imana birahari. Ntabwo turaza ngo tusabye abo bantu bakana ko nta kibazo dufitanye nabo, kwa ko n'impamvu z'umutekano wabo, urumva. Kandi ibyo bakugena bakora hari mu buriri, ni ibyo bagenda bakora hari mu buriri. Nkuko nanyu mutabyange Eric se mugakora ngo imibonano mpuzabitsina gute, simuzi ngo mbikora gute, simuzi ngo mbari nkori yo mu kanwa cyangwa inyuma cyangwa imbere, uko nibanga ryacu ryo mu buriri. Ntaho muraza kwicara ngo mbaze ngo Eric se wo sex ikora gute, So rero uriya muhungu uriya mugabo Munyakazi Sadate mushobora kuzatangazwa ejo bundi akaminze out, kandi rero wasebyaga aba LGBT akaza kuzamuka mu kabati, akazavuga icyari cyangwa aho bakora. Hano hari abana babikati, nge naje narabwiye abantu kuri Twitter, abantu bose bavuye kuri Twitter mukamwavuye kuri Twitter mukamuri hano mudupepera gutya tube tubasuhuza. So hari ukuntu abantu bicara ubundi ngode kunta data reba kuri live ari kurebanye, ari hano ari kureba, kandi ejo bazabikize mu itangazamakuru, ngenda bahaye uburenganzira abanyamakuru muri hano muze mupost mupfa ko mutazana ngo mwandike mu fitire ibyo natavuze, mwigene mwandike inkuru nkuko twayivuze hano, kuko ndabizi ejo biraba kuri YouTube, kuri Twitter no se biri gutradinga, So hari ukuntu abantu babayeho ubuzima bwo gufakinga cyangwa kubaho bihishe. Kangahe ibyamamare bya hano byagiye bibyara, urugero nka ba Catherine Jenner bari bafite barabitwa ba Bruce Jenner bagenda bakihinduza bafite n'abana bakuze. Nyuma iki kurimo n'ahantu kijya ushobora kugihisha imyaka 2 3 5 10 15 16 abantu bo kuri Twitter ndi kubabona, turabasuje no kuri Twitter mwese muri hano. By the way, shout out to kuri Nshuti Lawson, Nshuti yo kuri Twitter, turamusuhuje Nshuti Lawson, turamusuhuje Igabe, abantu bose kuri Twitter, Roberto, mwese turabasuhuje, shout out to everyone wavuye kuri Twitter. Abi Dede 96 mwese turabasuhuje. Okay, so
hari ukuntu umuntu ashobora kugira ngo TJ3F turagusuhuje. Hari ukuntu abantu bashaka kugira ngo bagaragare neza muri community, bagashaka gusebya bagenzi babo. Mu bihe buryo rero mwese turabasuhuje, abantu kuri Twitter mwese turabasuhuje. Mu bihe buryo ni nsebya Twitter nkavuga ko nimva imini ngo nimva kuri Twitter nimvuga ko abagay ari shitani ari biki bavumwe ari biki, biragaragara ko ngewe Blaze official mwese turabasuhuje byamare mwese muri hana bakimwese abahanza abanyamakuru aba public figure mwese abamodo abahanzi n'abaje mu mafake account byamare mwese mwicare hano nyine tubahaye agatebe mwicare mufate popcorn mwe muri kurya bari kunywa mukore cheers abari kunywa rwose mukore cheers abari kunywa duhaye cheers. Abantu magana muri hano namwe mwese turabasuhuje. So hari ukuntu umuntu aba adashaka kuva mu kabati ariko Tigo ayikoresha mu banga rya Mufara, agakoresha na MTN kugira ngo arangize umuhango kurya ashaka no kubyara, ariko ikikurimo n'ahantu kijya. At the end of the day bizarangira giye hanze cyangwa ukaminzaho cyangwa wiyishe cyangwa wiyahuye kubera ko ubirizinga live itari yawe. Nkanjye Eric gira ngo incuro maze kurwanira abantu ni kubarwanira ni incuro nyinshi, nkavugira aba homosexuel uko abenshi baba batashobora kuvayo ngo bivugire kuko nibavuga barabacisha mu ijisho barabagira ute, ariko ngewe kwa konse ko uvuga uravuka bizira wanashaka ukabizira. So nzazira mvugisha ukuri mvuga ikindimo mu gihe nzi koko ibyo mvuga nakongera nkabisubiramo, nzajya mpamagara ku maguru yanjye yombi. Wenda nimara gupfa wenda ntibizashoboka, ariko mu gihe nkiriho nzavuga rwose. So ubwo rero LGBT members mwese muri hano turabasuhuje, mwumve ko mutari mwenyine. Dabizi ino nkuru yagiye ibabaza bamwe yagashinyaguro kanuza kuyu mugabo witwa Sadate Munyakazi. So Sadate Munyakazi rero nawe ari muri ya kategori ya abantu bashaka kwigira Rwanda nziza, bagashaka kwerekana kugira bavugwe, bagashaka kugira ngo babahe credit, nyamara se credit batagwa yobora Rayon Sport niyo baraguha ubu ngubu uri kuvuga amahomvu. Nta credit rwose baraza kuguha, ahubwo turaza kukureba tugucishe mu ijisho wumve ko nyine utakiri kuwo mwanya wa Rayon Sport. Umuntu tugufata nyine nk'umuturage usanzwe nyine nk'abandi bose, kandi tuva ko kuyobora Rayon Sport hari ibikuba byacitse reka nta kibazo cyacitse. Ubuse bagoye kuyobora Arsenal cyangwa Chelsea no byagenda gute. So rero ndagira Munyakazi uhumuke mu maso niko kuri no bundi kwigirisha ubizi neza, ariko akunda ushaka kugira Rwanda nziza. Muri Rayon Sport harimo aba homosexuel warahere kuri abo ngabo ndi banza gutera iki hari burese ngarabanza akabyitera. Warahere ku ikipe wayoboraga wari ubereye umuyobozi, ukabanza kagenda bakuramo nyine ukabirukana kuko warafite power yo kwati ngo ndamuhagabaritse wenda kora imyitwarire idakwiye, wenda ukabitsa nyine ukazagwa nyine ko bamwirukaniye ubutinga nyine ko wenda utabitwemeranya nabyo wenda n'idini ryawe ugira ute urimo, nuko nyine ukamugira ute ukamwirukana. Ko barimo benshi sindaza kuvuga ngo kanaka ngo cya runaka ngo cyangwa uyu mukinyi y'uno ngo kina kuri kangahe uko ntibikureba nta numwe bireba hano. Nanjye nta burenganzira bwo ufite bwo kubavugaho gutya mu ruhame kuko nshobora kwicira kariyeri keka hari umuntu dufitanye ikibazo. Mu gihe nta kibazo gihari rero nta mpamvu yo kubasebya. Munyakazi jo ndabiri rihandagaje aricaye amaze guhararuka nta muntu kimuvugaho, abonye kazimye ateka nze stiring show abaricaye akora inkuru kuri bano bana mbere ndebe yahereyeho. Yahereye yahereye kuri inkuru nyuma arayisiba, ariko nyuma iyo yaje gupostinga ntiyayisibye. So yaricaye ngiye nkunda gukora analize cyane, mumfashe turebe, mumfashe hano turebe. Yahereye kuri iyi nkuru arandika ngo Imana yarimbuye Sodoma na Gomora kubera amabi nkaya. Ngira ngo Sodoma na Gomora Munyakazi Sadati yari ariyo cyangwa famiye yiwe yari iriyo icyo gihe baharimbura Sodoma na Gomora. Sadati Munyakazi yari yicayeyo cyangwa se niho yavukiye Sodoma na Gomora kugira amenye ibyabereyeyo.
ngo Imana yarimbuye Sodoma n'Igomora kubera amabi nk'aya, ngo umuco nyarwanda niwemera ibintu nk'ibi, ngo leta y'u Rwanda ntibishoboka kurebera ibintu nk'ibi. Urumva bise bishyiramo na Rwandan government, kandi maze kumvisha ibyo His Excellency President Paul Kagame yavuze kuri LGBT Rwandan community. Yavuze president mwabyumvishe kariko, yavuze ko bitigeze biba ikibazo, bitazigeze no kuzaba ikibazo, mwabyiyumviye. So sempre individu nka Munyakazi Sadati umaze kuzima akabura ikintu yakoresha akabura handi aza kwinjirira, ahita afata ino nkuru arandika ati ngo leta y'u Rwanda ntibishoboka kurebera ibintu nk'ibi, abihaye Imana ntibakwiye kwigisha gutanga amaturo, ngo ntibabona ibintu nk'ibi baruce barumire, ngo twamaganye ubutinganyi mu Rwanda, ikibi cyamagamo. Iyi nkuru irimo kwishongora, irimo amacakubiri, irimo ivangura, irimo no gushishikariza abanyarwanda kwanga abandi bantu cyangwa se kugira ngo ashyiremo discrimination yiwe yitwaje aba homosexuel. Murumva? So ntiyarekereye aho, arongera ngo nanga ishyano ryacitse umurizo, ngaho igihugu kibyaye igihunyira. Mbese ameze nk'aho abonekewe, uwo mugore ngo ni Sadati, ameze nk'aho abonekewe, ahise yishungereza, ahise yigira Rwanda nziza, mbese amenye nk'aho ariho abibonye, kandi wasanga abikora mu ibanga rya Muvara, agaca hirya agaca no hino. Jo tujire rusanga abantu nk'aba bari kwigira gutya bigira nkana, ari kugira ngo berekane ko ibyo bintu baba batabikora nyamara babikora. Byakavuba mana byakavuba ndakwibuka kuri Twitter, ndawe ndagusuhuje byakavuba, ndagusuhuje. Ndashimira abantu 427 mwese muri hano, ndabasuhuje. Arongera ngo nango ngishyano ryacitse umurizo, ngahubwo igihugu kibyaye igihunyira, ngo kibarutse ngo umfasha igihugu ahisa mbese igihugu ahisa kigira ikiwe nyine, igihugu ngo kibarutse nga ubutinganyi. Unyumvire nawe, ariko uranyumvira ngo kapiteni niyamburwe inshingano, ngo nous demandons la déchange immédiate sous condition de la nationalité rwandaise. So nawe ngende umufrancophone ari kugenekereje yaravuze ati ngo kapiteni wakoze ubu bukwe ari bano mureba hano hasi, ngo kapiteni niyamburwa inshingano, et nous demandons la déchange immédiate sans condition de la nationalité rwandaise. Mbese mugenekeje mu cyongereza yaravuze ngo niyamburwa, cyangwa mu Kinyarwanda ngo ako kanya. Mbese arategeka iyo simple individu ni igiki? Hako abantu bari bakitubaza Eric igifaransa kiranze, reka ngure badge France iranze se. Mbese yaravuze ngo et nous demandons la déchange immédiate sans condition de la nationalité rwandaise. Ngo ako kanya ngo ako kanya ngo nibamwambure, ngo cyangwa yamburwe ubwene gihugu bw'u Rwanda, la nationalité rwandaise. Ngako kanya mbese ari gutegeka Sadati Munyakazi akora muri Minafete, ni umukozi wo muri local government, ni umukozi wo muri ministeri y'umuco na siporo. Munyakazi ni igiki iyo simple individu? Ngo babake ngo immédiate ensemble condition, ngo babake nyine ngo noza babake nyine ngo nationalité. Nkibaza barabaka nationalité, akura muri immigration,
Munyakazi akora muri Minafete, Munyakazi akora muri muri ministeri y'umuco y'urubyiruko n'umuco, akora mu kimbese araho si n'umukuru w'umudugudu, sakora no ku murenge, sakora no mu kagari, ari kuricara ugacira abagenzi bawe urubanza ngo abantu babake ngo nationalité rwandaise. Mwashinzwe siki ni igiki sahubwo uricara ukitubaza aho ngaho ngo babake nationalité. Kuba ari kapiteni w'ikipe ya basketball y'abategarugori se cyangwa y'abagore, wowe kutari udakora muri basketball, ngira ngo wari kwishinzwe kugira icyo bivugaho, ni nk'umuyobozi wo muri basketball. Ntukora muri Minispoc, ntukora muri Minafete, ntukora muri Rwanda Immigration, uri kuvanga abantu babake ubwene gihugu, ntutanga ID, ntukora muri ese turagushyira muri kategori. Mbese ni kwakunda abantu baba babuze icyo bavuga, bakicara aho ngaho bakigira Rwanda nziza, bakishungereza. Mbese ugasanga Munyakazi uri igiki mu by'ukuri kugira ngo ukire bagenzi bawe urubanza? Munyakazi bimeze bite koko? Urajuri ubi ni byavuze kutekereza, siko ministeri itekereza, na ministeri nimwe yagize icyo igiraho ibivugaho. Ariko weho uricara abakobwa ubagize abo kwa Satani na Gomora naki, ntiwicaye ngo urekeraho, urangije urabisibye. Ntumaze kubisiba ihambire no turayirangiza. Nako twarangije, arangije ngo dufite umuco kandi igihugu kitagira umuco kiracika. Ngo bagire ngo yise ubuvanganzo, yiga inyungura amagambo, yiga ikiboneza mvugo kurusha abandi. Wabyize hehe Munyakazi? Munyakazi cara hasi utuze ure kwikurira LGBT. Otherwise Sadat reka mvuge ndeba igihe wuriye LGBT ngewe nyiriho Eric Semuhungu na Shangazi Jene twaramurwanye aragenda arazima. Si nk'ibyo se katabarizwa muri Ferwaba ibya basket yabyinjiye mate. Murakoze cyane, naha muri Ferwafa, naha muri Ferwaba, umuyobozi wawo ngawe ari umuyobozi w'ikipe runaka, ari ikipe umukozi umuntu uri kubwira si n'umukobwa si n'umuhungu. Ariko uvuga n'abantu ipasa muremure guys, ibino bintu tugiye dukora isesebura. Nge ndi umubloga, ngomba kuvuga ibintu uko mbibona. I'm public figure, I'm social media influencer, so ngomba kuvuga ibintu ukuntu mbibona, you know, nkigihe nkangi ngomba kubivugaho mu gihe abandi bantu baba batinye kubivugaho. Kuko ngewe ubona Munyakazi Sadat tuwe kucyana mu bazishisho kuri ngewe urabizi ko ngewe mvuga ibintu straight to the point, you know. Uricaye ubwira abantu ngo babakugene gihugu uri igiki? Muri ministeri na mentioninze hejuru ntukoramo, no muri ministeri y'umuco na siporo ntukoramo, no muri ministeri y'umuco y'urubyiruko n'umuco nturimo. Ibyo bintu honorable minister Edward niwe wari kugira icyo bivugaho, kandi nawe uko yabivuzeho naho ndabifite hano. Ntiyigeze abacira urubanza, ntiyigeze abaciraho iteka. Nka Munyakazi Sadat wa sempre individu aricara akavuga gute na honorable wa ministeri ya youth and culture atabaciyeho iteka? You know, ngo babakubwene gihugu ngo babace igihugu kitagira ubuco kiracika ngibiki ngisodoma ni Gomora wowe wari uriyo. Sadat rero Sadat ni Munyakazi, reka nkubwire ngo ngire mvuge rimwe mvuge kabiri. Sadat wicaye LGBT ukure mu kanwa kawe nkuko yavuze ko ibintu bibona, natwe katubwira uko tubibona. Kandi amafoto yawe kuri The Choice niba batarayasiba turaza kuza kuyakuraho, nyatanga ibinyamakuru bya posting barebe ubwaho ukuntu wicara gutya akaguruka gakira ku kandi nk'umugore uri kunuza ku kiri. Byo bine biragaragara ko iki kurimo ntantu kizajya mu myaka y'imara kujya nka 30 cyangwa 40 izagera wirekure. Erega kufite abana n'umudamu ntibivuze kuri straight 100%. Reka da ntibivuze kuri straight. Ahubwo ngiye naje gukora isesengura nsanga uri gutangira kubasebya gutyo. Either way ni ibintu bibiri, uri kugira ngo wongere umenyekane cyangwa n'ubundi uri kugira ngo uhishe icyuri. Hari amafoto yawe wicaye gutya akaguru yadiretse ku kandi watumye bari muri The Choice. Mugende muri The Choice cyangwa andika ngo hashtag, andika hashtag wandike Munyakazi Sadat muri Twitter, muri Instagram kano. Mundebe kuntu yicara umugabo muzima yicara gutya nk'umudamu uri kumva amaguru batamurunguruka.
ariko ibyo bintu bigira narumiwe no kuri kw'Imana ubundi babangumana hagati wicaye bajya gukamana ugahagarara so mugende batarabisi bashobora kwitamagara abantu ngo bisibe ahantu yambaye costume nyandikira ngo Munyakazi Sadati muri Instagram usearching nanga account yiraza bakafite account ya kera noneho ubundi urebe amafoto yicaye ati umugabo muzima yicara gutya akicara gutya nk'umuntu wagombye kugira ngo batamurungurukamo ese birani ibikiwe akicara ngo birani kerekana ko aho gushaka no kuri bottom reka twe turabizi twe njyewe reka se mungu namaze kwiyakira 2010 Nkwanga LGBT nyifite experience byose mbizi byose ndabizi cyane mwirukaye mu nkuru y'amafoto tarayasiba ari amafoto yambaye costume ameza arya njye uraho deba n'abantu bari hara mu itangaza makuru nkayibera ibyo baba barimo nk'ubu warukuye kumaza ati se ese Munyaka kubice gutyo bimeze bite nese biko abandi bagabo bicara wenda wicaye gutya birumvikana ati yes ni umugabo hicaye nyine bro yicaye gutya habura kagize gutya ko yariteye gutya ameza arya ari mwe na Philip tawo muze kundebera muri Philip ntacyo mpfa nawe ntabwo ndi kumvuga nabi ngende kwivugira Munyakazi mugende mu ndebere ubundi muze kumbwira mwirukanwe baye mufome yakureho nindi kumvuga muyakureho tayari byose hati so ubwo nkangere Eric ufite experience muri LGBT mshobora kukuramo byinshi nshobora kukureba ifoto gusa hakurebaho byinshi njyewe Eric dore ngo yusa umva mugende baye mafoto mwandike muri Instagram ngo Munyakazi kuri Instagram murabibona biri kuri The Choice aho yayicare gutya nk'umugabo nyine cyangwa gutya nk'umuntu yigize bro yarameze gutya kandi amafoto atandukanye menshi hagura akageretso kandi ameza arya hari ameza arya inbox twaguhaye screenshot don't worry sinababwiye muyakureho mwayabonye musanze ibyo nabwiraga atari byo muvugisha kuri ngiye mvuga ibintu bavuga ndasubiramo amafoto ariho please mugende muyarebe hare yaragiye gusura Sada mugende muri amafoto ari muri studio murebe so ukibaza mwe mwimukishaka cyangwa bati birako karabirwanya uko afite umugore n'abana iyo kuvuga afite umugore n'abana bro ashobora kugera hanze bakamukoma bakamurya abandi bana bakamurya mvuyeyo none se ko mbonye na Philip tayicaye gutyo nko mu familiare twayabonye ni gore jotoji sinababwiye muvugisha ukuri abagabo ni kuri abicara muvugisha ukuri abagabo ni kuri abicara kandi si ifoto imwe wenda mvuge Eric ndikurengera wenda ngo nuko wenda ari ifoto imwe y'umuntu mbonye wenda ngo ndabyurira bro ni nk'amafoto 10 atandukanye Eric ntago yitwa Munyakazi please ubu ni Munyakabye umva oya muvugisha ukuri cyane mvuyeyo pe mubonye ni kuri abagabo bicara muvugisha ukuri serve uyu niwe kwe sevure uyu niwe kwe so rero bikwereka ngo bantu bari insecure mu buzima bwabo bashaka muvuye kuri aya mafoto uyu muntu siko nawe yiyorobetsa uko ni kwa kundi mwe ntabwo mwabimenya gusa nawe niwe turi munyujijemo birabivanga afite abana ibyo ntacyo bivuze nanjye nshobora kugira nese ngiye simubwira ko nzagira umwana yes nshobora kugira abana pe ariko nibivuze ko ashobora kuba sivuze ngo ni gay ngo 100% ashobora kuba ari bi cyangwa ataranisobanukirwa ashobora kuba atara ayahe mafoto nabwiye mugende mwandike Munyakazi muri Instagram noneho mugende kuri hashtag amafoto murayabona so ubwo rero ukibaza kandi nta mafoto simwe saa 2 saa 3 sana so ukibaza nti umugabo muzima yicara kuriyo numasubira musa ngaho umva ariko rero niba si ibyo mafoto gusa ngiye mbahaye urugero rwa hafi okay ababiricaye abavuza amagambo angana gutyo si birangiriye aho arongereje iyindi yeje iri hehe murebe noneho ibyo yanditse amaze mumfashe nawe mukora isesengura ngiye mvuga inkuru hafi hirya no hino shana bari arishungereza kwishungereza gusa gore no ku cyumweru maze mwitonde noneho murebe hano ejo baranditse ngo ariko ibi byambere yamaze kubisiba ibi ngibi nabikoye kuri screenshot y'undi muntu bino yamaze kubisiba ariko bino nanga arabisiba byo biracyariho abaricara aravuze ejo
ngo ku munsi w'ejo namaganye ni 2 days ago vuko yavuze ngo basanga ari bagafirisi Peter Karabyindimi ngo ku munsi w'ejo namaganye ubutinganyi maze nakira ibitutsi byose bibaho ngo reka mbisubiremo ubutinganyi ni ikibi nzacyamagana n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose urumva muze kunyumvira ubwishongozi nibi narimo ngo ku munsi w'ejo namaganye kandeneke hasi ku munsi w'ejo namaganye ubutinganyi maze nakira ibitutsi byose bibaho reka mbisubiremo uwo ni Muganyakazi Sadat ubutinganyi ni ikibi nzacyamagana n'umutima wanjye wose n'ubwenge bwanjye bwose abanutse mwese reka mbabwire umva uko yavuze ngo abamuntutse bose ngo reka babwire ati muceceke mwumve ngiyo uteye ibuye mu kuzimu ngo ntiwakwitega ko havumbukayo abamarayika ushobora kwibaza ati Munyakazi arerekwa ikuzimu ajyayo yagiyeyo ese ikuzimu habayo abamarayika ibyo mbese ushobora kwibaza ukareba ushobora kwibaza ati aravuze ngo iyo uteye ibuye mu kuzimu ngo ntiwakwitega ko habavumuka y'abamarayika ushobora kwibaza nti ikuzimu yagiyeyo ikuzimu arahazi ese ikuzimu azi uko hasa bimeze biti ese abo bamarayika bo katabonekerwa abo we yarababonye ubundi katari umuyisilamu ubona kongera ku murokore iby'abamarayika n'abanoza abikurahe arongera turamuretse muceceke mwumve arongera ngo niba batiganye mwumva mufite uburenganzira bwo gukora ibyo mushaka ngo mwumve ko nawe ngo afite uburenganzira bwo kwamagana icyo abona ko ari kibi muri societe kandi rwose murabizi ko ntazacika intege Nyagasani azabimufashemo so murumva already atangije campaign yo kurwanya abahomosexual aribyo nahise nicara hano nkakora icyegeranyo nkabona hano harimo discrimination iziza abantu ko bavutse harimo ivangura hari ugushishikariza abanyarwanda kwanga abandi bantu hari no gusebanya ibyo ni ibintu bingahe bitanu iyo ni discrimination iziza abantu uko bavutse harimo ivangura hari gushishikariza abanyarwanda kwanga abandi bantu ibyo bintu murabyumva ariko mwumvisha ukuntu ari kuvuga hano ngo niba batinganye mwumva mufite uburenganzira bwo gukora ibyo mushaka mwumve ko nawe afite uburenganzira bwo kwamagana icyo abona ko ari kibi muri societe kandi rwose murabizi ko ntazacika intege Nyagasani azabimufashemo so ubwo rero nkicara nkibaza ni Sadate ko yazimye Rayon Sport ntacyo yayigishijeho ko ikipe yarayigeje hari indimuka ko nta gikombe yatanye muri Rayon Sport aho batimenya ko muri Rayon Sport bari barimo katari bayahereyeho kuki yakuva ko yakubakira izina kuri bano bana b'abakobwa amaze kuvuga iyo byose ubwo hari ikinyamakuru cyanditse ibintu inuze ebyiri zivuga gutya hari ikinyamakuru kimwe cyanditse ngo Ministiri Bamporiki yagize icyo avuga Minister Honorable Bamporiki yagize icyo avuga kuri captain w'ikipe y'abagore wambitswe impeta n'uwo bahuje igitsina urumva ko minister yabivuzeho mwumve ko nta rubanza igeze abacira pe ari minister pe kandi ari youth and courage ukibaza nka simple individu noza yitwande noza Munyakazi icyo ashinzwe kugira ngo avuge kuri bari abana si ibyo gusa hano urabona ukuntu noza yavuze Sadat yasabiye ikintu gikomeye kapiteni w'ikipe y'igihugu ya basket wemeye gushyingiranwa n'umukobwa mugenzi we turahera kuri noza tuyisome nitumara kuyisoma tujya kuri Munyakazi. Okay, banditse ati Munyakazi Sadat wahoze ari president wa Rayon Sport yasabiye captain w'ikipe y'igihugu ya basket Thierry Monay Henderson kwamburwa izo nshingano ndetse n'ubwene gihugu bw'u Rwanda. Murumva ibintu yamusabiye nabajije ngo si uyu nguyu wasabaga bino sakura muri ministeri nimwe runaka araho si n'umukuru w'umudugudu bukano kanya urumva
ngo sha ndabona urubanza bari barwiteguye sha semo wana printize umva njyewe nanga karengane kari uko sakorerwa ikirwa mu kandi Sadati ngubu ndamwubaha kumikira mw'imiyaga ubungu next time azumirwa njyewe ubundi umuntu yashatse kurira abantu nzi ko umuntu arengana nzagenda nkuru ubushakashatsi mwigeho menyewe n'umugore we bose nze umuceri wose mumene hanze kandi nzashaka n'abantu nzemera nkiremo n'amafaranga menye n'abantu baryamanye kandi niba koko ari gay abihisha nabyo muzabimenya njyewe rike se muhungu hold on for it nako wait for it ngenza na proof n'ama audio na video nkakubitaho hanze niko nge migenza arakira bano bakobwa urubanza we ni igiki umva njyewe banyite FBI ku giti cyanjye njyewe gutya ibi nibyo nkoze ko byakanya nka printing ako byakanya ariko next time nakomeza gukomeza ino discrimination yatangiye yo gushishikariza abandi banyarwanda kwanga abandi bantu kubera tubitewe nuko bavuze cyangwa n'imyemerere yabo cyangwa n'amahitamo yabo jotoji Sadati Munyakazi ubumenya ko uzabaga ukifasha sinemu gutera ubwoba ariko uzabaga wifashe reka maze basomera ibyiwa mu kino kinyamakuru none mwumve nibyo honorable minister yavuze. So hani ikinyamakuru kiravuga ngo ni trading news niho nabikuye umutwe wacyo w'amagambo babyanditse kuri July 20, 2021 hashize iminsi 3 handitseho ngo Sadati yasabiye ikintu gikomeye kapiteni w'ikipe y'igihugu ya basket weme gushyingiranwa n'umukobwa mugenzi we amafoto tukagenda. Munyakazi Sadati wahoze ari president wa Rayon Sport yasabiye kapiteni w'ikipe y'igihugu ya basket Thierry Monay Henderson kwamburwa izo nshingano ndetse n'ubwene gihugu bw'u Rwanda kubera ko ari umwe mu babana nabo bahuje ibitsina. Gusa hari benshi bamaganye icyifuzo cye siruba katangira uri kubyamagana ngiye nyine bavuze gute mu kinyamakuru. Gusa hari benshi bamaganye icyifuzo cye bagaragaza ko ari ukwivanga mu buzima bwe, ari kwivanga mu buzima bwe uno mukobwa kandi ari kwivanga mu buzima bw'uyu mukobwa kandi umuyobozi wa Ferwaba, umuyobozi wa Ferwafa, umuyobozi wo muri Youth and Culture, wo muri Ministeri ya Youth and Culture, umuyobozi wo muri Minispoke, mbese araho ni simple individu n'umuyobozi w'umudugudu uwo Munyakazi Sadati ariko ari gucira abagenzi b'abandi iki imanza. So Thierry Monay Henderson usanzwe akinira Phoenix Constanta yo muri Romania ni kapiteni w'ikipe y'igihugu ya basket y'abagore yakinnye imikino yo gushaka itike y'igikombe cya Afrika Afrobasket 2021 i Kigali mu cyumweru gishize. Muri Gicurasi yemeye gushyingiranwa na Amanda Thompson bahuje igitsina kuko umuntu wese afite uburenganzira bwo kubana n'uwo ashaka guys sibyo urumva. Gusa hari muri Gicurasi yemeye gushyingiranwa na Amanda Thompson bahuje igitsina kuba ari muri icyo cyiciro cy'abazwi nk'abatinganyi mu Rwanda byatumye uwahoze ari perezida so n'ikinyamakuru kirabivuga neza kuba ari muri icyo cyiciro cy'abazwi nk'abatinganyi mu Rwanda nanga ari we mutinganyi wa mbere si uciye amabere nanga yaciye amabere nako byatumye gutuma nibagirwa kuba ari muri icyo cyiciro cy'abazwi nk'abatinganyi mu Rwanda byatumye uwahoze ari perezida wa Rayon Sport Munyakazi Sadati asaba ko yakwirukanwa mu kipe y'igihugu ndetse akamurwa ubwene gihugu. Mu butumwa yashyize kuri Twitter Munyakazi Sadati yagize ati Imana yarimbuye Sodoma na Gomora kubera amabi nkaya, umuco nyarwanda ni wemera ibintu nk'ibi, leta y'u Rwanda nishobora kurebera ibintu nk'ibi, abihaye Imana ntibakwiye kwigisha gutanga amaturo ngo nibabone ibintu nk'ibi baruce barumire. Twamaganye ubutinganyi mu Rwanda ikibi cyamagana. Arongera ngo yakomeje agira ati ntabwo ishyano ryacitse umurizo ahubwo igihugu kibyaye igihunyira ubwo kibarutse ubutinganyi. Ngira ngo yari yeretswe yigize Rwanda nziza yigira nkaho aribwo yarabibonye ashaka kwigira nyine Rwanda nziza ngira ngo muri kubyumva. Arongera kapiteni yamburwa inshingano kandi turasaba ko yamburwa ubwene igihugu bw'u Rwanda byihuse. Dufite umuco kandi igihugu kitagira umuco kiracika. Umbabare umnyumvire nawe
arongera hano hasi. Gusa iki gitekerezo cya Munyakazi Sadati cyakiriwe n'abantu mu buryo butandukanye, kuko hari abagaragaje ko ntacyo bitwaye kuba Thierry Monet Henderson ari umutinganyi. Uwitwa Tuyikunde Gaba yagize ati kuki ari ikibi, ni gute byangiza ubuzima bwawe, urakoze cyane. Uyu muntu yabaje ni neza, ni iki kibi Sadati, ni iki kibi Sadati, ntiwakabaye uteza urusaku mu buzima bw'abandi, ntacyo bimaze ahubwo birasenya. Sinabuye kari amacakubiri yatangiye kuzana mu bantu, mu banyarwanda. Mutima John yagize ati amahitamo ya muntu ni ngombwa, ariko uhitamo icyo gukora ugomba kwita kuri ibi amategeko ya leta, amategeko cyangwa umuco waho utuye. Tuyishimire Samuel yagize ati ariko abantu bakubera iki mubabazwa n'imitwaro mutikoreye. Nabwiye ko Sadati yikora inshingano zitamureba, bese si umukobwa we, si umwana we, si mwene wabo, nta kintu bapfana, si n'uwo mukipa yarayoboye, bese araho, si n'umukuru w'umudugudu ye. Ariko abantu kubera iki mubabazwa n'imitwaro mutikoreye. Hano ku isi buri wese afite imyemerere ye, rero twubahe ibyo umuntu yemera. Niba wowe utabyemera, kubera iki wumva ko ari byacitse? Murakoze. Uwitwa Voice of the Voiceless yagize ati n'uburenganzira bwabo kandi buri wese yishimira uko ateye. Undi ngo King David ati yewe twaratewe rwose, kandi ibintu mu byitege bizazanira umuvumo igihugu. Ibi ni umwanda mubi cyane kubona umukobwa cyangwa umuhungu abana n'uwo bahuje ibitsina. Abantu bakora n'ibyo inyamaswa zidakora koko. Uri muntu agiye atanga igitekerezo. Turakomeza hano. Okay, Thierry Monet Henderson w'imyaka 34 Thierry Monet w'imyaka 34 avuka i Pasadena muri California, yatangiye gukinira u Rwanda mu myaka 11 ishize nk'umwe mu bakinnyi b'abanyamahanga bitabajwe ngo abafashe amakipe y'igihugu mu byiciro bitandukanye. Niwe mukinnyi w'ikipe y'igihugu watowe muri batanu beza birushanwa u Rwanda ruheruka kwakira mu gushaka itike ya Afrobasket 2021, aho mu mikino ine byibuze yatsindagamo amanota 20 mu mikino. Numva ko ari umuhanga. So nibyo nshaka kubabwira ngo aba gay, aba lesbian bose barashoboye. So nimukumve ngo umuntu yamaze ku coming out cyangwa yavuye muri closet mwumve ko adashoboye, ngo mubone ko zino nshingano zose bamubonaga atorwa muri bantu batanu bahagarara igihugu cyabagira ute, noneho cyangwa mu bantu yatsindaga amanota 20 mu mikino yarashoboye. Ubu ngubu nanga ari bwo Munyakazi yabona kadashoboye cyangwa mwambure ngo ubwene gihugu bw'u Rwanda. U Rwanda ntirwabonye itike yo kuzitabira igikombe cya Afurika kizabera muri Cameroon muri Nzeri, kuko rwasezerewe na Kenya muri kimwe cya kabiri ndetse ikanatsinda Misiri mu mukino wa nyuma. Thierry Monet Henderson usanzwe uba muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, akaba ari nahakina ubu niwe kapiteni w'ikipe y'igihugu y'abagore mu mukino wa basket. Numwe kandi mu bakobwa bagaragaza ko batewe ishema no kuba yabana n'uwo bahuje igitsina, cyane ko nko muri Gicurasi yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram ifoto ivuga ko yemerewe kuzarushingana na Amanda Thompson wamwambitse impeta ya fiançailles. So iyo niyo nkuru. So ukibaza rero, my question is, ibi bireba he Sadati kugira abacire hiteka katari umwana we, katari mu kipe ya Afrobasket ya Afrobasket yo mu Rwanda cyangwa Ferwafa cyangwa Ferwaba yari yose kandi niyo nani mwabamo, yavugaga bino akira bano bana hiteka ari iki? So Sadati rero icara utuze, ibitakureba ujye ureba hirya, ntukinjire LGBT Rwanda community, kuko ngiye hano nahise nkora isesengura nza gusanga Munyakazi Sadati afite discrimination iziza abantu uko bavutse, afite ivangura we ko batamuvangura, afite discrimination iziza abantu uko bavutse, kandi ibyo birahanirwa n'amategeko. Imba na printinze amategeko nayo nkayamuzanira hano nkamusomera nkamubwira uko amategeko avuga mu bintu by'ivangura, kuvangura umuntu, discrimination iziza abantu uko bavutse, no gushishikariza abanyarwanda kwanga abantu. Ndakwemera se muhungu, I love you, thank you Kevin. Afite gusebanya kuko ari gusebanya, asebya bari abana. Ubaje Munyakazi Sadati ikuzimu wari wajyayo ntiyakubwira, mushuro wajyayo ntiyakubwira. Ubaje Munyakazi Sadati Isodoma ni Gomora wari uriyo ntiyakubwira. Iyo karica avuga we arayikora,
afite izo ndangagaciro za kirazira warazujuje ntazujuje ntuzujuje Sadat Munyakazi ntiwera de pe you are not perfect 100%. So ni gute wenza ukinjira mu bantu ugatangira ukigira Rwanda nziza kubera ko ushaka kumenyekana ugatangira ukurira LGBT? Why? Nukubera iki? Sadat rero ngiye wojya gusigana muri ubwo ngubwo niba ushaka ko dukumanukira tukakukorera icyo tukakuri kugenda gukorera urugendo cyo tukagushaka tukakumenya tuzakumenya kandi ndazagiye ngiye mu kirose nzazamumene hano hanze kandi nzashaka aba best friend bawe bose bazaba makuru nzabaza abakinyi bo muri sport hagiye nawe harimo n'uwo mwakoranye who knows nzababaza mwibanga ko mwe bakinyi ba sport bamwe n'inshuti zanjye sindaza kubya ngo nikana cyane n'indi mfite abakinyi b'inshuti zanjye muri sport. So uryo uri menge rero Sadat, otherwise ibyawe bizasohoka ejo bundi. Ugire gusenyera yo sport, ugire kwicamwe ibice. Burasa wagize igihe gikomero cyavuye ku bafana ba yo sport. Ntango bacyabavuye. Ntango cyabavuye. So ubwo rero kuyu munsi honorable minister wa youth and culture ministeri y'urubyiruko I think y'urubyiruko youth I think y'urubyiruko n'umuco yatumiwe kuri radio Rwanda nawe bamubazaho kuri kino kibazo reba uko yasubije kabisa. Honorable minister Edward Bamporiki Imana igumugisha niyabakiriye iteka niyabavuze nabi ari ukicero kabona nka Sadat itari n'umukuru w'umudugudu ari kwiha inshingano zitamureba ngo babakubwene gihugu babake kuba kapiteni babirukane bagirute nabi Sodoma nabi Gomora wamureba ngo we niki ukabibura n'agaciro. Si n'umukuru w'umudugudu kiriko wenda bano kugira ikirwe ikizero wenda bakagutora kuyobora nk'indi kipe bishobora kuba ariko ubwo se babona barakubona ukuntu uri homophobic n'indi uzagwa ako kazi umuntu uzagwiza inshingano tuzicara duseke twese twumirwe pe reka byo nyine wamaze kugaragaza ahantu uruhande urimo kuri uri homophobic kandi ejo bundi nawe yizagaragara ko nawe wenda iyo category nawe yibazirizwamo iyo LGBTQ family mu baryama nawe ujigitsina nawe ubabamo ari wenda washatse umudamu kugira ujijishe ukabukoresha tigo kwibanga rya muvara ejo bundi bagusohoye cyangwa twumva ama audio yawe uri kuvuga ama VN yawe cyangwa mwacanziranye baze babivuge cyangwa mwajyaga mugiye kurara mwizo mwaye manuza handi uko n'atwaye amakipe bavuye ngo haramungu mwararanye cyangwa abanza mwaryamanye ubwo se nibisoko kujya uzifata gute saba Imana nibizabe ese ndi buse bya hana ariko yewe bivuga ibintu ko bi kuko umuntu wese uzariye numwe kwijana ushobora kurwanya aba homosexual atabikora. Yes harashobora kubirwanya kabisa atabikora pe atabikora atari n'ibintu ariko uzareba bamwe babyinjiramo cyane kandi ntacyo batwaye ni ukabona yacitse urondogora ari kubivuga byamubereye umutwaro bro haba ari icyo ari guhisha either way hari icyo ari guhisha kandi nta muntu utwika inzu ngahisha umwotsi at the end of the day birasohoka. Okay so nibyo honorable minister yasubije bamubajije. So uyu munsi ku itariki 23 July 23rd inkuru yanditswe na Kwizera Robi ntango muzi iriho ngo minister honorable Bamporiki yagize icyo avuga kuri kapiteni w'ikipe y'abagore wambitswe impeta n'uwo bahuje igitsina. Okay so hano akaba hariho ngo mu minsi ishize imwe mu nkuru zavugije benshi ni ya Thierry Money Henderson akaba kapiteni w'ikipe y'igihugu y'abagore mu mukino wa basket kubera ko yeruye ko ari umwe mu baryamana mu babana I think bahuje igitsina benshi bita ubutinganyi ndetse yanamaze kwemerera mugenzi we Amanda Thompson ko bazabana. Mwese mu video Edward yabivuze Edward yabivuzeho honorable Edward. So
ndetse yanamaze kwemera mugenzi we Amanda Thompson ko bazabana. Uyu muco ntabwo umenyerewe mu Rwanda, ndetse benshi babifata nk'ishyano ryacitse gusa kugeza ubu mu Rwanda. Nta tegeko rihari rihana abantu babana bahuje igitsina, kimwe nuko leta itigeze itangaza ko byemewe. Murumva? So ukibaza Sadate akora muri iyi ministeri, kuko Rwanda government nta kintu yigeze nta muntu yigeze ibangamira pe, nkuko His Excellency yabivuze aramwabyumvisha, President Paul Kagame ukuntu yabivuze aramwabyumvisha. So ibi byatumye bikurura ikiganiro maka, aho bamwe bavuze ko ari uburenganzira bwabo, ni mu gihe abandi bavuze ko atari umuco ukwiye mu Rwanda. Munyakazi Sadate we wahoze ayobora Rayon Sport yasabye ko bakwamburwa ubwenegihugu. Umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, Minister Honorable Bamporiki Edward abona ministeri itahagurutswa. Murabibona ariko umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Urubyiruko n'Umuco, Minister Honorable Bamporiki Edward abona ministeri itahagurutswa n'umukinnyi w'u Rwanda uherutswe kwambikwa impeta n'uwo bahuje igitsina. Murabyumva ariko ibyo nyine nanga ibintu byanagurutswa na ministeri. Murabyumva ariko aha Minister Honorable Bamporiki Edward nk'umwe mu bayoboye ministeri ifite gusigasira umuco mu nshingano, ubwo yari mu kiganiro n'urubuga rw'imikino kuri Radio Rwanda ejo ku itariki 21 Nyakanga, yasabwe kugira icyo avuga ku gikorwa cya Captain Monai Amanda Henderson bakoze ubukwe Monai na Amanda bakoze ubukwe, abazwa niba ntacyo bari bugikoreho. Yavuze ati ministeri ntiyahagurutswa n'abana bikoreye ibintu ku giti cyabo uko babyumva. Urakoze cyane. Avuze gute? Ministeri ntiyahagurutswa n'abana bikoreye ibintu ku giti cyabo uko babyumva, keretse tubonye ko hari benshi batangiye kubyandura. We abona nta gikuba cyacitse, nta shyano ryaguye, kuko ibyo abakobwa bakoze nta tegeko bishe. Murakoze cyane. Honorable yavuze gute? Yavuze ati ministeri ntiyahagurutswa n'abana bikoreye ibintu ku giti cyabo uko babyumva, keretse tubonye uko hari benshi batangiye kubyandura. We abona nta gikuba cyacitse, nta shyano ryaguye, kuko ibyo abakobwa bakoze nta tegeko bishe. Bakoze umuhango bakoze wari umuhango, kuko ngo Abanyarwanda bafite uko bakora umuhango ku bukwe bakarambikwaho ibiganza n'abakozi b'Imana. Abona ko ibyo bakoze ari ukwifotoza. Urakoze cyane. Ati mu Rwanda umuhango ngo Abanyarwanda bafite uko bakora umuhango ku bukwe bakarambikwaho ibiganza n'abakozi b'Imana. Abona ko ibyo bakoze ari ukwifotoza, kandi niko bimeze, kwikinira, bityo ngo ntibikwiye gutuma abantu bacika ururondogoro. Honorable yabisobanuye neza ngo ntibikwiye gutuma abantu bacika ururondogoro. Thierry Money w'imyaka 29 asanzwe ari muri Romania, ari naho akina mu mukino wa basket muri ikipe ya Constanta, ariko akaba afite ubwenegihugu bwa Leta Zunze Ubumwe bwa Amerika. Yari mu Rwanda muri uku kwezi ayoboye bagenzi be mu jonjora ryo gushaka itike y'igikombe cya Afrika mu bagore kizabera muri Cameroon muri Nzeri 2021. Iyo tike yaje kwegukanwa na Kenya yatsinze Misiri. Anyway, aho ngaho ntango bitureba. Anyway, mwabyumvise ko Honorable Minister yasubije. Mwabyumvise. Ukongera ukibaza nka simple individu. Simple individu ntuza Sadate ibyo byose yacitse ururondogoro ko rw'iki. Mwabyumvise ko Minister Honorable Minister Minister nta kintu yabigizeho yabivuzeho, ari ukibaza munyakazi udafite, kandi iyo baba buri wese yarebye. So ukibaza rero bimurumira he, bimubabariza he, koze uribaza
Honorable Minister Edward Nkumwe mu bayoboye ministeri ifite gusigasira umuco n'inshingano niwe warukwiye kubacira urubanza wenda akavuga ngo bigende gutya na gutya ntiyakintu cyabivuzeho ukabona nka simple individu Sadat Zalifite utayoboye n'umudugudu ni uri kubagira sugo ngubwo ibyo nibiki ari kwipasa muremure ashaka kwiyakazi katarake ashaka kwigira umunyamategeko ashaka kwigira umuntu ukora muri immigration ashaka kwigira umuntu ukora muri sibi nibiki simple individu sasa rero munyakazi reka tukureke next time baravango habwirwa benshi akumva beneyo next time nzakumanukira ngiye nza bintu mfite na proof n'ibiki byose ntuzatungurwe nkukiza ibyawe hanze kandi nta miyaga nzashyiramo ngiye niko nkora so ibya munyakazi reka tubirekerera aha dore twatumye n'ubundi yongera kumenyekana yarazimye aho yarajugunye rero polisi mwayibonye tugiye kujya kuri topic ya gatatu so ibya munyakazi mubare tumureke hawatapenda tushangazi tu Rwanda shangazi sangu twamuciza umwanya wari mu cyumba aribwo kivuga amahomvu twaramwicaje ariko ubunguba anyaho yeretswe nta nubwo akitaramira LGBT ngo ayivuge naba bandi yakoreshaga muri ya movie yiwe ngo ari gukiza abageyi bya nibyo bisimwa munye bitaraguye butaka byaraguye bandi bose bavuye basuye mu kazi k'amaboko no gutega baba sex workers bose basuye LGBT yubahwe pe LGBT yubahwe ikinyarwanda turagitanze ubwo niba hari umuntu ushaka kugira icyo abivuga Khalifa nawe no kuri Instagram no kuri Twitter abantu bose kuri Twitter njya mbabona ndabasuhuje ngira ngo ejo muramfasha Sadat mu muhe ubutumwa muri coding ubutumwa mu munkirire kuri Twitter nahe nako ari hana ari kubwumva ngira ngo ari guhinda umushyitsi aho yicaye niyicara tuze nese twabigenza gute mbibutsa kugura badge abantu bose muri hano rwose mugure badge rwose Karvate ya matching ni drop LGBT oye kabisa LGBT ngoma kwivugira igihe cyose nikiriwe kuko si buri muntu wese ushobora kuvayo ngavugire LGBT anyway twakomeje noneho twavuze kuri LGBT Rwanda community tuvuga life of LGBT Rwanda uburyo bafatwamo bamaze kuva muri closet twavuye tuvuga kuri munyakazi Sadat na discrimination afite iziza abantu ko bavutse ivangura gushishikariza abanyarwanda kwanga abandi no gusebanya byose twabivuze kuri munyakazi so tubivuyeho tugiye kuri topic ya gatatu yitwa ishyari iyi live ndaza kwipostinga ariko ejo nzayisiba ejo mu gitondo so niba hari abantu bashaka kuza kugira ibyo bafatamo mwaza kuza kwifatamo ariko ejo nzayisiba ndi kugira maze abaza kuri coding abapostinga ku YouTube abaza kwandika mu binyamakuru byabo bose baze gufata amakuru hano banje kwandika imbere yuko nyisiba okay topic ya gatatu tugeze ku ishyari Eric urasharanye thank you umva resika thank you yako watinze man Khalifa nitsikiza ichenze my name twigirira tatu ise ni nunza ni tsikiza tsiki waburiye washyana tugeze kuri topic ya gatatu iravuga ngo ishyari si ishyari niki kuri wowe ishyari ngewe rero sikese mungu ngiye sinyengira ishyari bambi mane zandine nibindi igihe umuntu akoze ibintu byiza mu gihe umuntu hari ikintu kizagezweho mbona ari byiza pe ndagishima mu gihe mugenzi wanjye yateye imbere hari ibyo yagezeho ndabishima mu gihe Eric Dolphin ati ndagukunda thank you ndakushimira abantu bigura badge mukomeze mugure badge siko naniwe giye kwabwira mugure badge isaha n'igice tumaze hano ngo usoma mwaguze badge we mugure badge pe mugure badge kandi aho ngaho mugure badge Gilbert Isenge w'igisenye makuru ino live ndaza kwisigaho ku bantu bakererewe ubwo nyine muraza kwisangaho okay so twakomeze ngiye umuntu hari ibyo agezeho ndabishima nkamushimira kankuremo inontoza uko ibigano byari LGBT na Sadat turabirangije ngo tugiye mu bindi byacu tuganya kuganira about the life shaka zikawe kenshi pe okay razisika naza kwisigaho n'ubuntu mwanyuze kwireba okay so topic ya gatatu ishyari ngiye umuntu agize ibintu byiza ageraho ndabishima nkagira uburyo nishima ko mugenzi wanjye ari cyo yagezeho kubera ko iyi si
nizenguruka uyu munsi ushobora kuba ufite ejo n'uba ufite, ushobora kuba udafite ejo ukaba ufite, nkuko nanjye Imana hari ahantu yanyweye n'ahantu ngejeje, ngenda ndashimira Imana. So byose ni ukubera Imana. So hari abantu bagira ishyari ukabasanga yarugana mugenzi we, yamugirira nabi, yagira ute, so ugasanga nta kintu kizima biratugezaho. So niho usanga abantu bashobora kuroga mugenzi we. Guys, ibya sadati twabirangije, tubungu turi kuri topic ya gatatu. Ugasanga umuntu agiriye nabi mugenzi we, semuhuza na Kasuku turabakumbuye muri babiri. Kasuku sari hano naba hari nta kibazo twamuza. Ugasanga umuntu agiriye mugenzi we nabi, cyangwa aramuroze, cyangwa amuvuza ibi, amuteranyije ibi, amukoreye ibi, noneho kibaza ati se abikoreye iki? Washishoza cyangwa kuri siri inyuma ugasanga nuko wenda umwe yambaye Louis Vuitton, undi akambara Louis Vuitton yo mu Bushinwa, nuko umwe atwara sakoshi ya Hermes, undi agatwara iyo muri Zara, umuntu kumwe yambara sakoshi ya Chanel cyangwa isakoshi yo muri Dolce Gabbana, yambara ibyo muri Noz. Nuko usanga umwe wenda yambara ibya Balenciaga, undi yambara ibya Fake. Ugasanga nicyagiye mu gire, umwe ngo yanywa ibishampanye bidafite izina, undi ngo amashampanye afite izina. Ugasanga umwe ngo anywa ibi, undi anywa ibi, uyaba mu nzu imeze utyawe yarakodesha. Ugasanga n'inshuti zawe ntuzifuriza kubaho neza. Guys, mujye mwirinda ishyari nk'urubyiruko, nta kintu byabagezaho. Ngiye iyo mbonye umuntu ari nerayiteyo cyangwa ari byo umuntu yagize, ni ukuri kw'Imana nta buryarya ndabyishimira. Kenshi ejo mwayabonye naye ndi kumwe na cousin wanjye, bari bamugura imodoka nshyashya brand new car. Noneho nishimye kabisa, abantu twavanga ku district ngo ugire icyo muri comment, niko abantu bambwira ngo uri ukuntu uri happy nka imodoka yawe kandi nyamara atari yawe, ngo usko byishimiye cyane, ngo abandi disi bagira amashyari niba babyishimiye. Nkavuga ati se ndagira ishyari ngo bingabanye ibyo biranyongerera iki se, nduka mwikise none si wowe wemera amabwire? Shangiye sinjya nemera amabwire, ngewe mbanza nkamenya ibintu nkabivuga. No ise nk'ibya sadati sinanze kubivugaho cyageje ubundi, nkaba ati nzabanza menye ko ibintu bari kumuvuga hari ukuri. Nagiye printinga zino page, ni amapage n'amapage se kugira ngo kubivugaho atari uko naje kujya kwishakira amakuru. Iyo mvuze ngo nzafata icyumweru nshaka amakuru yimbitse nkazaza mvuga kuri sadati ntabikora njye, ariko niko nkora. Ngiyo nshaka kwishakira amakuru ku giti cyanjye ndagenda nkayashaka nkayazana, kandi atari ivumbi, kandi mwaye kumenya byinshi mutazi. Aho kano kanya siko kanya kukoza umuhungu abandi isoni nuko yinjira LGBT, reka tumusubize kujyanye na LGBT, sicyakwinjira mu buzima bwe bwite aka kanya, ariko niba ngombwa nakomeza nzabwinjiramo. Niko nkora ngiye muzana ama proof, niko nkora. So ugira neza ukabisanga imbere, wanagira nabi ukabisanga imbere. Guys, mujye mwibuka kugira neza rwose. Nk'ubeje bundi hari abantu twaganiraga, noneho ngiye kubona mbona bamaye video y'umuntu umwe tutavuganaga, ubundi barangije barambwira ngo wa muntu mutavuganaga ngo aherutse gukora accident, ngo ariko insurance yiwe, assurance yiwe ngo yaramwishyuye, maze kumwishyura agura imodoka, tudira imodoka nziza yaguze kandi ni 0 km. Ati imodoka ni urana kandi imodoka nshyashya. N'ukuri kw'Imana yo mwijuru, uwo muntu nawe twumvikanaga, nta nubwo tukivugana, ariko jotoji niba mbeshye Imana ica amaguru n'amaboko, narabyishimiye. Nubwo natamuhamagara ngo mbimubwire, ariko abantu babimaye narababwiye ati yo bambi congratulations to her. Ni ukuri kw'Imana yateye step nziza. Burya nanga ari umuntu wese ugira imodoka ihenze iri hejuru y'ibihumbi 50. Umuntu wese ufite hejuru y'ibihumbi 50 pe yayifata ideni, yayifata yayishyuye bro, na amafaranga menshi. Ni wasigara, ni wabukodesha cyangwa uba hanze, cyangwa waba wose ukaba mu modoka y'agaciro nkako, waba wayifashe ideni, waba wayiguze kashi, bagomba kuguha felicitation. Nta mpamvu yo kugira ishyari cyangwa ugire umuntu mu nyangire. Ngiye umuntu ngo tutavugana rwose, ngiye naravuze ati wow, congratulations pe kuri we, kuko nanga ari buri muntu wese ugenda mu modoka agendamo, sivyo? So urwo rwari urugero nari mbahaye karakanyuzemo, nimbahaye urugero nyine ko ushobora kutumvikana n'umuntu
cyangwa umwanga, ariko ntumugirire ishyari ngo umenye ngo byagenze gutya shangiye Imana izaninde ishyari n'ukuri n'izina ry'Imana, ngiye Imana izaninde ishyari pe, nkuko nta n'umuntu tuba turi muri competition nawe, nta muntu yemana nawe muri competition, Imana izaninde competition. So ubwo rero Imana ijye barinda abanyeshyari, niho uzasanga umuntu azakugirira nabi, umuntu azabagirira ibi, you know. So rero mujye mwirinda ibintu by'ishyari. So buri muntu wese ashobora kuba wowe ishyari n'iki kuri wowe, buri muntu wese tubwire ukuntu ishyari ari iki, noneho ubundi nitubivaho turajya ku munsi wawe.